muhaye kaze na none kuri Bance de Life TV. Uyu ni wa mwanya mwiza mumenyereye tubageze ibiganiro bitandukanye. Kumwe nanjye dohote uwimuhe. Ngira nti gira ubuzima kandi kwirinda biruta kwivuza. Turakomeje mu byigisho byacu byiza kandi nkomeje kubashima mwese. Ukuntu mukomeza kubana natwe n'ukuntu mudushyigikira. Tujye kurebera hamwe ibintu bitatu bidafite umumaro. Kubera yuko abantu baza mu buzima bwawe akenshi ibi bintu barabikunda barabyitwaza nyamara ari uburyarya gusa bakuzaniye. Rero witondere ibi bintu uko ari bitatu nubibonana umuntu uyumenya yuko afite uburyarya nyine. Ikintu cya mbere by'umwihariko mu mubano mu bakundana mu babana mu rugo nubona umuntu mubana ahora kukubwira ngo mbabarira ariko ibintu byose agusabira imbabazi atabireka. Menya ko arimo kugukinisha arimo kukubeshya. Mbabarira idafite guhinduka nta mumaro iba ifite. Buriya kenshi abantu babahuye bakuze. Rero hari igihura n'umuntu akaba afite ingeso runaka. Ni ingeso yamubayeho akarande. Ni ibintu yitoje ari mutoya se cyangwa se naho yabyitoreje ari mukuru. Bikamubamo umuco. Uryo kubireka bidashoboka. Rero kenshi kugira ngo atume umutima wawe ugubwa neza arakubwira ngo mbabarira. Ukamubwira uti ndakubabariye ejo akongera akabikora bya bintu. Akongera akagusaba imbabazi ati mbabarira. Buri munsi akagusaba imbabazi. Nyamara ibyo bintu ntabwo ajya bireka. Ntabwo ajya ahinduka kuri ibyo bintu. Bivuze rero ngo abarimo kugukinisha, abarimo gukinisha amarangamutima yawe, abarimo kukubeshya, abarimo kukuryarya. Kuko kenshi umuntu wese iyo hari ibintu umuntu mugenzi we yifuza ko yahinduraho kubw'urukundo abasha kwitoza akabihindura. Ariko ni ibintu byabaye umuco. Hari ikintu wakora kugira ngo ibyo bintu bihinduke. Ariko niwe bidahinduka, niba bidahinduka nuko udashaka kubihindura nyine. Rero reka kukomeza usaba imbabazi ubeshya uvuga uti ibintu sinabireka sinabihindura uvuga uti se byarananiye sinzi icyo nakora. Ariko we gukomeza usaba imbabazi utarimo guhinduka. Rero nshuti zanjye we mukuru nkuriki uri kumwe n'umuntu waragusaba imbabazi kandi ibintu agusabira imbabazi ntabireke ntahinduke menya yuko adafite ubushake bwo kubihindura. Ntabwo ashaka kubihindura ahubwo arimo aragukinisha. Arakinisha amarangamutima yawe azi intege nke zawe yuko iyo umuntu akubwiye ngo mbabarira akarira akikurunga ubyumva. Rero menya ngo arimo arakubeshya. Ikintu cya kabiri umuntu uzakubwira ngo aragukunda ariko mu byo akora byose ayo magambo avuga ngo aragukunda n'ibikorwa akora ugasanga birahabanye ubwo n'urukundo rw'uburyarya. Urukundo rudafite ibikorwa ruba rupfuye nago runabaho rwose. Umuntu arakubwira ngo aragukunda ariko mu bikorwa gukorera ugasanga birimo urwango rwinshi. Rero n'uburyarya muye mutandukanya kumenya umuntu ugukunda. Umuntu ugukunda bya nyabyo arakora. Abantu benshi bafite uburyo ki bavugamo urukundo nkuko twagiye tubona ko harimo indimi z'urukundo. Hari umuntu ushobora kukubwira yuko agukunda atavuze akunda kuguha amaservisi uko abishobojwe, akunda kuguha impano, akunda kugufata hose cyangwa se mo kimwe, akaba ari umuntu ukuzamura amarangamutima uko bwije n'uko bukeye, ni umuntu uguha attention, umuntu uguha affection, ibintu nk'ibyo ngibyo, ibyo bigaragaza urukundo. Buri muntu wese rero afite ukuntu agaragaza urukundo. Rero niba umuntu muri ibi byose nta na kimwe mubonana, akakubwira gusa mu magambo ngo aragukunda abarimo kukubeshya. Kubera yuko akenshi hari abantu bakunda kumva amagambo, abagore n'abakobwa by'umwihariko bakunda kumva ijambo ngo ndagukunda. Ariko umugabo ubasha kuvuga ngo ndagukunda hirya y'iryo jambo nta bikorwa binda akora akenshi abari umutubuzi abarimo kubeshya. Rero bakobwa badamu mwitondera abagabo n'abasore bababwira ko babakunda ariko mu marangamutima yanyu mukumva hari ikintu kibuze, mukabona ko hari ikintu kitarimo gukorwa kugira ngo nawe wumve koko utekanye muri urwo rukundo. Rero ntazajye umuntu uzakubeshya azakuryarya ngo aragukunda ariko wareba ibikorwa ko rugasanga bihabanye n'amagambo aba yakubwiye. Urukundo rudafite ibikorwa ruba rupfuye. Ikintu gikurikiyeho aricyo cya nyuma, icyizere kidafite ikimenyetso. Nta cyizere kidafite ikimenyetso kibaho. Umuntu akubwira ati ndakwizera ariko ibyo akora byose ukagaragaza yuko agushidikanyaho. Aragushidikanya mu magambo, ibintu byose umubwiye ntabwo abyemera, abasha kubanza kugenzura genzura. Umuntu rero udafite igikorwa na kimwe yakora kugira ngo agaragaze yuko akwizera abarimo kukubeshya.
n'uburyarya rero. Abantu uyu munsi bimitse uburyarya mu mitima yabo. Arakubwira ati ndakwizera, ariko mukanya gatoya nk'ako guhumbya. Wakumva ibibazo arimo kukubaza, wakumva ibintu arimo kukubwira, ukumva arimo kukubwira yuko atakwizera. Rero ntimukajye mwumva ibintu abantu bababwira cyane, ahubwo mujye mureba ibyo bakora cyane. Kubera ko ibikorwa biravuga cyane kurusha amagambo. Icyo kintu mugihe agaciro kandi mukizirikane. Umuntu kwizera mu bikorwa no mu magambo birajyana. Umuntu gukunda mu bikorwa no mu magambo birajyana. Umuntu usaba imbabazi mu bikorwa no mu magambo birajyana. Rero ibi bintu uko ari bitatu uramutse ubibonanye umuntu cyangwa kimwe muri byo, menya yuko ari uburyarya gufiteho, menya yuko ari umuntu ugufiteho gahunda afite icyo gushaka ahubwo. Umunsi icyo kintu yakibonye nago uzongera kumubona. Buriya hari n'abantu babana ku bw'uburyarya, akavuga ati umuntu mukeneye amafaranga, afite ku mafaranga akakumanipira akayakora ibintu byinshi bitandukanye, wamara kumuha amafaranga ayo yifuza yose yamara kuyabona agahitaguruka ntibinakangwe yuko mwanasezeranye. Mwitondera abantu baza mu buzima bwanyu bafite uburyarya bukomeye cyane, bwaba munze bwabamaze. Umuntu nakubwira ngo aragukunda ariko wareba ibikorwa gukorera ugasanga nta rukundo rubirimo, menya ngo arakubeshya, menya arakuryarya. Umuntu ukubwira ngo mbabarira mu bintu bibe agukorera, arakuriza aragukomeretsa umutima buri munsi uko bwije n'uko bukeye, ariko akakubwira ngo mbabarira kandi ibyo bintu buri munsi akabisubiramo n'uburyarya. Ibyo bintu mubiha agaciro. Umuntu ukubwira ngo arakwizera akakubwira ko akwizera gusa n'ibikorwa akora bikagaragaza yuko ntabwo akwizera, amagambo akubwira akagaragaza ko agushidikanya, ibyo biba ari uburyarya, ahubwo haba ari ibindi bintu byinshi inyuma utazi. Rero nshuti zanjye, mugire ubwenge, ntihagire abantu bazajya baza kubakontrola no kubamanipira bikurikije aya magambo, kuko ni ibintu bitatu abantu bakunda. Ibintu umuntu akunda wese, umuntu wese akunda umuntu umusaba imbabazi, umuntu wese umuntu akunda umuntu umubwira ngo aramukunda, akunda umuntu umubwira ko amwizera. Ariko se ibikorwa n'aya magambo biba bihabanye cyangwa se biba ari bimwe? Ibi bikorwa bijyanye n'aya magambo abantu baba bavuga? Rero nshuti zanjye, kwinda biruta kwivuza. Nazagira umuntu uzongera kubatuburira mu buzima, umuntu uzagiza mu buzima bwanyu akenshi abafite impamvu. Ni nayo mpamvu ibi bintu ari izo ntwaro abantu bakoresha. Munakoresha intwaro yo kuvuga ngo aragukunda, ariko mu bikorwa ntagira ikintu agaragaza cy'urukundo. Umuntu agusaba imbabazi yakubabaje, ariko mu bintu akora nta na rimwe ahindura ibyo bintu bikubabaza. Umuntu arakubwira ngo arakwizera, ariko amagambo yose akubwira akaba agaragaza yuko ashidikanya. Ashidikanya urukundo rwawe, ashidikanya ibyawe byose, bigatuma rero uhora ubabaye uguwe nabi. Rero nshuti zanjye, kwinda biruta kwivuza. Ubyibuke neza, mbabarira idafite guhinduka nta kintu imaze n'uburyarya. Urukundo rudafite ibikorwa nta kintu rumaze n'uburyarya. Icyiza kidafite ikimenyetso cyangwa kikigaragaza ni uburyarya, nta kintu kimaze. Rero kwirinda biruta kwivuza. Ese hari ikindi kintu ushobora kwambwira mu byo ntavuze? Nyakeye muri comments. Niba umushya kwica no kura like, kura subscribe cyangwa sabone, kandi ukomeze gusangiza ibi byigisho inshuti n'abavandimwe. Njya giciro kubana namwe, ndakumwe nanjye duhotewe impuhwe, naho ubutaha muri video ikurikira. Bye bye.